Kwa Bushombe imyiteguro yo kugura moto irarimbanyije, ariko ngo bafite impungenge. Ziraterwa n'iki se mama? Hagati aho Nyirabazungu yashyize ava ku izima yikingiza COVID-19. Ni urunana. Ariko ntugashinyagure, Kareme. Ubwo urumva nari kuzindukira mu misa koko? None se ko nakomanze nkabura umuntu, nkinjira mu nzu nkakubura, byari binyobeye ahubwo ukuntu wasize udakinze. Ndahari rero, nuko naringiye aho munsi y'inzu. None se urumva umeze ute, mama? Kugira ngo se sinakize, Kareme? Meze neza rwose. Urebye n'akayi nari mfite karagenda gashiramo. Wibuke gufata imiti neza rero uko muganga yabikubwiye agusezerera. Iyo nkorora ikire neza. Si ibinini, ndabinywa rwose. Erega buriya icyo nanga ni urushinge. Haha, urwo rwo ngira ngo nta nshuti n'imwe rugira. Rega twese uretse kwihagararaho, sha, buriya turarutinya. Dore ubaho barunteye ngo barankingira za korona. Haracyambabaza, ndagira ngo nzamure ukuboko nkumva reka da. Ibyo biraza gushira bidatinze, humura. Ntakubeshyira, ijoro sinasinzire neza rero, Kareme. Iyo. Naraye nshikagurika ijoro ryose, dore ntuye agatotsi muri iki gitondo. Wabujijwe n'iki gusinzira se kandi uvuga ngo worohewe, mama? Ni ubwoba bw'urukingo. Erega Karemera aranseka. Nari mfite ubwoba ko iriya miti banteye mu rukingo rwa COVID-19 ishobora kugira itya ikansinziriza burundu, bugacya gucya inzogera yirenze. None se ko wankingiye wabonye narabaye iki? Mvaye, none se jye nawe turangana, wa mwana we? None se ubu ni wowe mukecuru, nako umuntu ukuze wikingije bwa mbere, mama, ahubwo kuri mu ba nyuma? Ivugire, Kareme. Wigira ubwoba bw'ubusa rwose, mama. Ab'urungano rwawe bose barakingiwe kandi ntacyo babaye. Ndabibara mbibonye, Kareme. Ariko se ubwo uracyashidikanya kubera iki? Alo? Jackie, nk'ubwo uracyari he koko? Byakugendekeye bite ko wishe gahunda twahanye koko? Yewe we, bwakeye. Ihangane, ndaje devu. Tekereza nukuri urakibereye mu rugo kandi twarumvikanye kuri buzinduke ukansimbura nkataha hakiri kare. Umuntu uzi ibibazo mfite. Mbabara ni ukuri, mu kanya gato ndaba nkugezeho, devu. Jackie, ndabizi ko nawe waraye izamu nkagukorera nk'ibi utakwishima. Urabizi ko nta mukozi mfite. Ni impamo, mbabarira, nta kindi navuga, kandi nkwijeje ko mu kanya gato mba nkugezeho ni ukuri. Cedri, Cedri, ubwo uzi aho amasaha ageze? Abajura badute iyo ma Jackie. Cedri, wowe uri mu bajura baduteye, ntabwo uzi ko bwadukereyeho. Siko nibukaga ko naraye mu rugo, Jackie. Bibaye ryari? Mbega ngo ndasinzira. Ahwi, ubundi se ko numva nta n'akabaraga mfite koko? Uyobewe akantu waraye unyoye se n'ibyishimo warayemo? Nkumva gira vuba urebe uko uva hano, dore bwadukiriyeho. Ubundi se kuki utankanguye kare nk'uko twaraye tubyumvikanyeho, Jackie? Kugira ngo usige yose telefone ya Devoti inkanguye, ahubwo iyo atampamagara umenya twari kugeza nka saa 5 twisinziriye. Ngiye guhita njya ku ishuri kuko nibeshye ngaca iwacu nakererwa cyane pe. Ntibishoboka, Cedri. Uzi neza ko waraye ubeshye mama wawe, none ngo ugiye ku ishuri utanyuze mu rugo ngo umusabe imbabazi? Mene naraye mubeshye, buriya byarangiye rega. Oya Cedri, banza iwanyu rwose umusabe imbabazi, kandi uramenye wibuke ibyo waraye umubwiye ntubihindure kugira ngo atakuvumbura. Sinaraye mubwiye ko naraye ku mutipe mugenzi wanjye twigana se? Urumva ntabyibuka neza? Utyo uwo mushuti wawe rero akaba atuye kure y'inyarurembo, ariyo mpamvu waraye ubuze uko utaha. Ndabyibuka byose rwose, Jackie. Akantu naraye nyoye ntikantwaye ubwenge. Igisigaye rero ni ukwiga uko usohoka hano ukagenda nta muntu ukubonye, Cedri. Icyo si cyo kimpangayikishije, Jackie. Uhangayikishijwe se n'iki kandi twumvikanye kuri bubeshye mama wawe? Mpangayikishijwe n'uko mama ashobora kutemera ibyo mubwiye, akambwira ngo ntimujyane iwabo w'uwo mushuti wanjye waraye acumbikiye. Ntiwumva kandi, Cedri? Ntiwari umaze kuvuga ngo ubwo waraye umubeshye buriya byarangiye ra? Ngaho mbwira, nagusaba kujya kumwereka aho waraye uri bubigenze ute? Yo, ubu se nagushimira nte koko, Karemera mwana wanjye? Urishimye cyane se, mama? Ye baba we, cyane pe. Naherukaga amata ryari muri uru rugo ra? Reka ndebe. Reka da, ni kera ku buryo ntashobora kubyibuka rwose. Yatekere rero ubundi uyanywe rwose wishime. Nicyo ngiye guhita nkora. Uyihate rwose, bambwiye ko ari bukondore, ngo burya ibiribwa bukomoka ku matungo ni ingirakamaro ku buzima. Ndabizi mwana wa, buriya kuva nkiri muto rega narayakundaga cyane. Ariko ntukabeshye mama, ko nabonaga winywera akagwa ukanywa n'imisururu koko amata. Aha wakuze zarashize, ugira ntitwigeze gutunga akaremera we. Mwari mufite inka mama? Twarazigeze, bagurisha imwe bagurisha indi, birangira tutakigira n'imwe. Nuko nafashe icyemezo rero cyo kwikuramo amata. Wabona amafaranga yo kuyagura ukigurira urwagwa. N'umwana yagurirwaga ari uko arwaye, nawe ngo nari kwigurira yo nywa. Umukazana wawe yabimenye rero. Ye, umukazana wanjye wuhe? Honorine. None se yamenye ibiki? Yamenye nyine ko ukunda amata mama. Kuko azi ko urwaye, niwe umpaye aya mata rwose ngo nyakuzanire uyanywa agufashe gukira vuba. Kareme. Karame mama. Akira, afata aka kajerekani kanyu ugenda ugasubize uwo mugore wawe, umubwira uti nta cyiza cyaguturukaho. Utike mama? Nuko mvuze Kareme, ntukansubirishe mu magambo. Ariko mama, Honorine ko ari umugore wanjye akaba umukazana wawe, ko nzi neza rwose ko nta kibi yigeze agukorera, umuziza iki? Hanyuma se umunsi nkoherereza ibiryo ntiyabisubije umwana? Akanamucunaguza? Ubwo rero wari uzi ko nabyibagiwe? Aha ndumiwe koko! Ubwo amata yari kukondorora yanze kubera ko nkubwiye ko ari Honorine uyakoherereje koko? Nakubeshyaga rwose, ninjye uvuye kuyakamisha kwa Ruremesha. Nakubwiye ngo nta mata yanyu ushaka, yasubiza yose iyo yari kunkiza Kareme. Ubwo se urumva uhima nde mama? Si wowe mama wabaza Cedric? Nange iyo wakoze amakosa nakoze ukanshinzirana. Cedric, ubu ubona umwana ungana nawe ari uwo kugenda akaraya ntazi iyo waraye koko? Oya. Wa mwana we, watuje kuko kare kuburara niko. Cedric, hari icyo wari wasaba mugenda gifite akakikwima? Ntacyo. None se kuki ushaka kwiyicira ubuzima bwawe koko? Wigeze ubona aho umwana wigira ikiraro burara bwe hari icyo bumugezaho? Ni ukuri mbabariya, sinzongera mama, ni ukuri nanjye ibyambayeho byangwiririye. Mva mbese, byakugwiririye? Sura umwana w'igitambambuga ku buryo ubwira ntumenye ko bwije. Nyine abatipe b'inshuti zanjye nibo batumye ntamenya ko bwije kubera kuryoshya no kuryoherwa, kuko bankoreye birthday na Ngo ibiki? Umunsi w'amavuko nyine, banteguriye akantu k'agasurprise. Ego baba rero, wakasupuze iyo ni inzoka njya se musigaye munywa? Mama, wishaka kunsetsa none kandi nifitiye umujinya. Ibyo uyu mwana avuga byose ntibikuraho amakosa yakoze yo gutinyuka akarara mu gasozi. Mama, ndacyasaba imbabazi kandi ndemera amakosa nakoze. Nta gahunda nari mfite yo kurara mu gasozi, kubera ibyishimo nitwibutse no kureba ku isaha. Aho tuyirebeyeho amasaha yari yamaze gukura, ubundi n'umuginga w'umumotari ayamumukira ntiyaza kuntwara. Ubwo rero ipyenekesha uzi ko ibyo binyoma byawe byemera. Ni ukuri kw'Imana, ariko niko byagendekeye, kandi uzi ko naraye nguhamagaye nawe ntungire inama mama. Nari kukugira iyihe nama se muri kiriya gicuku? Wa mugari ko wumva wamuhamagaye bwije se, muri icyo gicuku urumva yari kukugira iyihe nama koko? Nta kundi nari kubigenza rero, natinye gufata inzira muri icyo gicuku mpitamo kurara. Cedric, ari byo warabivuze kuri telefone, ari byo uvuze muri iki gitondo, nta na kimwe nemera. Ubu se nkora iki kugira ngo wemere ibyo mvuga ko ari ukuri? Fata inzira tugende ujye kunyereka aho w'uwo mwana. Ubu ndeke kujya kwiga mama? Wa mugari ko amasaha yagiye, waretse Cedric akajya kwiga mujye. Utangiye kumushyigikira mama? Erega ashobora kuba ibyo avuga ari ukuri. Urabona umwana ungana gutya yenda ibyo binyoma koko? Mva imbere Cedric, genda witegure ujye kwiga, ariko umunsi wibeshye ukongera kurara mu gasozi ntuzashake ahandi ujya. Ubwo wumvise Cedric, wumvise ibyo mama wakubwiye? Ndeka nawe utumye ntagenzura ngo umenye ko ibyo avuga ari ukuri. Erega nawe ntugakabye kwereka umwana ko nta cyizere umufitiye. Icyangombwa ni uko amenya amakosa yakoze kandi atazayasubira. Isekere kankwa, isekere rwose. Naseka se ubwo urinze usiga isabune mu bwanwa wirukanswa n'iki busho iyo ukaraba neza witonze? Vuga utyo nuko utazi puresha indi ku mutwe shaka nkwa. Puresha se niwe mukoresha wawe hariya wubaka ku kagari? Ngaho noneho, ubu se noneho puresha ntabyo nyigusobanurira gute koko? Uyambwira. Ni uko ngira ngo nihute vuba vuba nkoresha abantu akazi karangire, bampembe nikemurire ikibazo. Ese mama, erega ni ukujya unyuzamo ukanyigisha Igifaransa cyangwa ukavuga ibyo numva, ibyo kuvanga indimi ukabireka. Icyo mvuze ni Icyongereza, ntabwo ari France. Anyway, ndashaka ko akazi ko ku kagari karangira vuba rwose, byihuse, bakampemba amafaranga yanjye, nkishakishiriza rwose aho ngura moto. Mbese bidatinze rwose, ukwezi kurangira narayiguze. Ibyo byo ntibiguhangayikishe bushoboka. Kubera iki se? Washatse umugore uzi ubwenge. Ubu namaze kumenya ubwoko bwiza bwa moto. Uranyibukije kandi koko, Kankwanzi we, uzi ko unyibukije? Nkwibukije iki? Nibagiwe kukubuza kongera kugenda ukwiza inkuru Nyarurembo yose ko tugiye kugura moto. Ngo iki? Narabimenye yewe, narabimenye ko ugenda ubwira abantu, ukabwira umuhisi n'umugenzi ko tugiye kugura moto. Narabivuze rwose. Ukumva se Ahubwo bimaze iki? nabibwiye abantu bake. Wampa cya kintu bamuhituzi batangiraho amatangazo ngo ndangurure mbwire Nyarurembo yose ko tugiye kwigurira moto. Ye? Cyane. Kuba Rwose. muzima. Bakabimenya busho, bakamenya ko Bushombe na Kankwanzi bitaga abatindi b'inyarurembo ubu ari bo basigaye ari abakire baho. Komeza wamamaze, ubwo wahaza umugabo wawe. Wawe uzi ko ushobora gutuma abanyeshyari bandoga ngapfa ntarwaye, cyangwa bakadutera umwaka iyo moto ntituyigure. Ibyo sinabitekereje, Bushombe we. Nuko rero. Abanyeshyari n'abatwifuriza ibibi rwose, Imana ibatembereze batujye kure. Ubwo rero uburyo bwiza bwo kwirinda abagufitiye ishyari ni ukubatungura umunsi umwe, bakazajya kubona bakabona Bushombe abaciyeho abatumurira imyotsi ya moto rwose ngo tibi. Ariko nawe ubu se ko unteye ubwoba, Busho? Rwose ibyo sinigeze mbitekereza, Mana yanjye we. Ubundi kandi uretse abanyeshyari, n'abajura bashobora kumva ko dushaka kugura moto, bugake baducukuriraho inzu bagira ngo tubitse za miliyoni hano mu nzu. Ni akazi kawe. Ese ubwo si wowe mvugisha, Honori? Karimi, ni uko atari wowe utwite ngo wumve uko bimera. None se ko wanumye amata nkabanje nyazanye, niki cyakurakaje koko, Nese igihe wagendeye wari ukihe koko, Karimi? Umuntu uzi neza ko ntaheruka kurya kandi nagutumye amata nshonje. Mbabara ni ukuri, sinabigambiriye, Honori. Mbwiza ukuri, Karimi, wari wabuze amata cyangwa winyuriye mu zindi gahunda zawe? Sinayabuze, ariko nyine urebye. Vugisha ukuri, Karimi, wari wibereye iwanyu. Igihe wahagereye ndakizi, ni nacyo kinyereka ko utitaye ku kibazo cyanjye. Iyo ucyitaho uba wanzaniye amata, ubundi ugasubira iwanyu ariko utanyicishije inzara. Urumva nakwicisha inzara ku bushake kuko, Nori, nzi neza ko ntwitiye umwana? Urabizi ko mama amaze iminsi arwaye, nanyize iwe kugira ngo ndebe uko amerewe, ntinasanga hari icyo akeneye ko mufasha nkimufashe. Akaruta kandi karakamera nyine. Ubwo ushatse kuvuga icyo, Nori? Nshatse kuvuga ko witayeho ari mama wawe, ntiwamundutishije se? Nyumvira ariko, Norine, kunyura kwa mama nasanga akeneye umwasirizo urukwi nka rwasa, nkanamufasha utundi turimo dusaba imbaraga adashoboye, ni ukumukurutisha koko, Nori? Urafuhira nyokobukwe nk'aho ari mukeba wawe koko? Simfuhira amabukwe, Kareme, ariko nuko ibyo wakoze wabikoze mu gihe kidakwiriye. Kidakwiriye se gute? Hari igihe runaka koko ntakwiye gufasha umubyeyi wanjye? Nyamara ntushobora kumenya uwo ugomba kwitaho nako ukeneye urukundo kuruta undi hagati y'umugore ugutwitiye umwana na mama wawe. Urumva atarihuriza umpaye koko, Nori? Ari wowe ndagukunda kandi na mama ndamukunda. Urumva nabigenza nte kugira ngo mwembi munezezwe n'urukundo mbafitiye? Karemera ntiyorohewe. Ari wowe wabyifatamo ute? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha.